mutesi igikundiro cyiza nzagutetesha bitinde reka mbabwire agakuru keza sinzozi narose n'impamo rwose twahuriye butari wabo naramubonye yicaranye n'abandi ahagurutse asezeye ubwo jye nshira numva binyanga mu nda ndamuherekeza yumva mwanya reka twese dufatanyije umuririmbyi yararimbye ngo iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu muhanda turindwa n'imbabazi z'Imana rero habaye ishimwe yuko twongereye umunsi wo kurama ari nayo ngingo turi buze kwibandaho y'iki gitaramo ariko reka dufatanye kuragiza Uwiteka gahunda zigiye kubera ahangaha niwe umuyobozi mwiza wabana natwe tukanyurwa mbinginge mu byubahiro byanyu ku mpande zombi bashoboye munyemerere tujye juru dufatanye gushima Imana reka dushime Imana turagushimye Uwiteka Mana data turi mu ijuru turagushimye ku buntu bwawe utugiriye ukatwemerera ko dufite nk'imiryango yombi reka izina ryawe ryamamazwa aha hantu ubushobozi n'ububasha bwawe bigaragarire buri wese ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe banezezwe nawe ndakwinginze kugira ngo gahunda zose zigiye gukorerwa aha hantu ubuntu bw'Umwami Imana yacu tuganza buri kintu cyose cyateguriwe ahangaha kibe gishimwa n'Imana n'abantu Mwami Imana yo mu ijuru turagushimira kubwo urimo kwitamurura tukabibonesha amaso yacu ndakwinginze kugira ngo weze buri kintu cyose kiri bwakirizwa abashyitsi n'abasangwa so ya Yesu ibyo byose abyeze ndongera guheza imbaraga zo guhora mu izina rya Yesu nemerera ubushake bwawe kugira ngo aribwo bubana natwe dutangiye tugushima ko uruwera kandi urakiranuka reka no mu gusoza tuvuga imirimo myiza wadukoreye habwa icyubahiro none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen mbye nsenga yumva nyemerera nongera musabe yakirira umwanya duhere ikaze Pasiteri Rutebuka kandi uze kudufasha umutwakirire ndabizi ko turi bugirirweho umugisha nawe kugira ngo tuze kwakira imfura zimushagaye umwanya n'uwanyu wakwigiye ejuru tugahoberana mbonye mu kanya ucaho nkora mu ntoki niba ari amahindu wari wikanze ariko Uwiteka yahagaritse imvura igera hino duhurire aha guhobere ugize neza cyane naje inshuti yanjye uraho neza ese ashimwe cyangwa ubwire ngo amashyi igicu mu kanya cyari giteye ubwoba ariko kubw'imbaraga z'Uwiteka irayitsindiye imvura ntabwo mvuze ngo ireke kugwa ariko iduha umwanya tuganire kuko niyo mpamvu uru rubuga twaruteguye kureba kugira ngo duhurire aha tuganire twungurane ibitekerezo murakoze cyane mbere yuko tuza kungurana ibitekerezo reka nsabe abanyagikari bacu bigire hino nkwakire ndabona umunsi ugezeho uri hafi ngira ngo kujigije cyangwa uciye ikiba amanywa y'amahanga abagabo banze nkwakire uturutse kure murakoze cyane ni amahoro ariko ni amahoro masa kereka wowe wenda aho uturutse nanjye ni amahoro masa rwose uyu musozi kera bajyaga bawita Rupfubire ariko ubu twita Ruhire Nyaruhire burya n'abundi ntabwo Nyarupfubire wari Nyarupfubire utaraturwa turaza kuwuganiraho mu kanya twibukiranye impamvu yawo rwose murakoze cyane sese Nyaruhire ko Nyaruhire kera murakoze cyane
sakwe so ngo ku buzima bwacu ubuki bwiza bwa Nyaruhire koko. maze rero aba bana niba kuntwarize hariya wicare ndakubwira gahunda z'iki gitaramo umaze gusubira mu byicaro byawe hariya. Ugize neza, urakoze. abo twazanye ne bakushimire bakumpera amashyi. Ni igihe cy'imvura ariko kubw'impamvu z'umurimo wawe uyu munsi uduha umucyo. Rero abo dufatanyije kwizera Imana kubw'iyi mpamvu y'uyu munsi yagambiriye ikawuturemera rwose. Reba uko tugenza. Baririmbye muze mbahaye indirimbo ebyiri, abari muri serivisi tugire n'ingoga kugira ngo igihe dufite tugikoreshe neza. Murakoze. Nanone tuje kubaririmbira iyi ni korajwi ry'ubuntu guturuka Karangazi muri Assemblies of God. Tunejejwe no kuba turi kuri uyu musozi wa Nyaruhire. Hano rero turi iwacu mu rugo, twiteguye kubakira kandi tubaririmbira. Mwicare mugubwe neza, mwumve n'ubutumwa bwiza mwateguriwe buturuka muri rugo. Imana imwije yohereza umugisha. Reka dusabe DJ atuzamurira indirimbo tubaririmbire. Ishimira mu kubaho kwe.
ashoboye gukuraho icyaha cyadutandukanyaga n'Imana. Yesu shimwa himbazwa shimwe hejuru. Turidegembya turakina nk'inyana ziri mu ruhongore, kubera ineza y'uwo mwami. Yesu shimwa himbazwa shimwe hejuru. Turidegembya turakina nk'inyana ziri mu ruhongore, kubera ineza y'uwo mwami. Yesu shimwa himbazwa shimwe hejuru. Kuza k'umwami mw'isi ni iby'igiciro gikomeye cyatumye agibwaho isoni z'ibyaha byacu kugira ngo aducungure. Twumva n'Imana kubw'ayo maraso. Turidegembya turakina nk'inyana ziri mu ruhongore, kubera ineza y'uwo mwami. Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. Turidegembya turakina nk'inyana ziri mu ruhongore, kubera ineza y'uwo mwami. Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. Kugaruka k'umukiza, duhindure duse nawe tuzamuke, twicarane nawe iburyo bwa se. Turidegembya turakina nk'inyana ziri mu ruhongore, kubera ineza y'uwo mwami. Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. Turidegembya turakina nk'inyana ziri mu ruhongore, kubera ineza y'uwo mwami. Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe himbazwa ashimwe hejuru. dutangira tunategura uyu munsi, intego nyamukuru umubyeyi mu muryango yaricaye abona imirimo myiza Uwiteka amaze kutugirira. Afata igitabo cy'umwami Dawidi igice cy'118 ku murongo wa 24 aravuga ngo ku minsi Imana yaturemeye, ho haravuga ngo uyu ni wo munsi Uwiteka yaturemeye, turawishyimiramo turawunezererwamo. Ahitamo gutumira umuryango wanyu ngo muze twishimire kuri uwo munsi Uwiteka yaturemeye ngo tuwishimiremo. Inshingano rero nahawe cya mbere bambwiye ngo abana iki gihe basigaye bikora mu ruhame rwa benshi ngo kumugereka. Bambwiye ko nuhagera umubyeyi akakwakira uri buhabwe ikaze ugahabwa umwanya. Nagira ngo nkubwire nanagusaba ko banyakirira umwanya wahawe n'umuryango n'ikaze ry'umuryango. Imana iguha umugisha. Murakoze, twiteguye gukomeza kukwakira. Urakoze cyane. Urakoze.
njye ubwanjye ugushimira n'umuryango w'umusaza Nakombe mbereye ku isonga n'iyi mbaga irimo abagabo n'abagore mbereye ku isonga turagushimiye. Reka mbasabe bakompere amashyi bagushimira bashimira umuryango ubereye ku isonga. Kandi si ibyo gusa, reka mpamagare umukobwa wanjye yigire hino, tambuka mfashe dusange umusaza Nsengiyumva ngira icyo mwibwirira. Nshuti wivunika ndagusanga mu byicaro byawe. nanjye nakamuhaguruke ngira ngo nanagusabe wari kubanza ugashimira bari abana bahoze baririmba basubirizaga ikibazo nzi kuri bumbaze nakubwiye cyahinduye amateka y'uyu musozi. Nabonye ko babashimiye kuko dusanzwe baririmba, ariko natwe reka tubashimire. Mbona nta mashyi kugira ngo ntimwishimira ubutumwa batanze. Burya ni byiza ko twibutswa. Inshuti yanjye, aha harimo ubuki bw'amashimwe tugutuye nk'inshuti yanjye kandi nk'umuryango mugari. Iki kibindi cyuzuye ubuki n'ituro nkuzaniye nkushimira. Iri ni untuye ushimira ngushimira. Ntacyo, ubwo ari ituro ndaryakiriye nk'ituro. Nibakumpera amashyi, ahubwo nibakumpera amashyi bakunshimirire. Urakoze kuntura kuko nagutumiye kugira ngo dusangire igitaramo. Uri musangiza w'amagambo ariko ntabwo yitwa uriya, yitwa Furaha. Ndamuzi. Ntuze kuvuga ngo uriya cyangwa yewe shahu, yitwa Furaha n'umugabo. Nta mwana w'uyu muryango ntazi. Njyewe ndi ku isonga ry'uyu muryango, nawe akaba ku isonga ryo guhuza amagambo ari buganirirwa aho yose. Uzajya umuhamagara uti Furaha akwegera umutume kabyare rwose. Ariko nyuma yo kuntura ikibindi nagira ngo nkubwire izindi gahunda ebyiri Furaha atakubwiye turi buganirireho hano cyane. nkubwire n'indangagaciro zacu kugira ngo tuze kuganira tugendeye mu ndangagaciro zijyanye n'umuryango cyangwa se z'umuryango mbereye ku isonga wa Mutabazi. Guteza amatwi inshuti yanjye. Iya mbere ni ugukorera ku gihe, iyo ni indangagaciro. Iya kabiri ni ukubwizanya ukuri, kagira Imana. iya gatatu ni ukudatenguha. Izo ni indangagaciro. Se bakumpereye amashyi izo ndangagaciro ko nanjye nzikunda kandi zo tugende. Maze ugende wisubirire mu byicaro byawe. Ariko gahunda turi buganireho ni iyo ngiyo y'iki gitaramo cyo kwizihiza, cyo gushima Imana. Twebwe tukigira umuco, ni ingarukamwaka. Urabona ko turi mu mpera z'umwaka, turimo gushimira Imana aho itugejeje. Tukagira indi gahunda yo kwizihiza umunsi mukuru w'umwana wacu urangije amashuri. Erega ni byiza. Nicyo nagutumiriye ko uri inshuti nziza, ngira ngo dufatanye muri izo gahunda uko ari eshatu. Ndamuteza amatwi rwose. Urakoze. Subirire hariya rero mu byicaro byawe. Ibintu byose wabonye hano bateganije n'ibyawe. Ziriya ndirimbo nizikunezeza, ariko ushobora kuba ufite n'ibindi bikunezeza atari indirimbo. Nabyo umbwire twabiteganyije muri uyu muryango turabiguha. Uyu muryango nta kitanezeza kirimo rega. Kagira Imana, ngaho isubira mu byicaro byawe. Ntarasubira se inshuti yanjye. Nari nkigusaba shingiye no ku ndangagaciro zigize uyu muryango zihuye n'icyifuzo cyanjye. Nasubirayo ariko kanyemerera ukampa n'irindi jambo nkakomeza. Ugakomereza kuri ibyo ngibyo gahunda zacu dusanganye. Ni ukuri ntacyo ndi bukwime. Nagutumiye ngo unyunganire
muri iki gitaramo yewe kuri buri ngingo urabaza guhabwa ijambo. ndakwihera amashyi ndagushimira rwose Imana iguhe umugisha. upfe kuzirikana izo ngingo nakubwiye arizo uheraho uganireho, nta uri bukwima ijambo uraribona. nazizirikanye ongera ugaruke hano muberarugo, ongera ugaruke hano wakabyara zizirikane ntarajya hirya cyane inshuti yanjye. izi ndangagaciro ni nziza muberarugo, tebuka sha wiruka rwose inshuti yanjye muvandimwe. aha nanone mpafite ubuki, ariko nagira ngo abana b'uyu muryango nk'uko Furaha awuyoboye ndabizi hano ko bubaye bwinshi, iyo ubanza ugasogongera n'ubwo watuye. ubuki ntacyo butwaye, ubu burahaye nabwo turaza kubusogongera, kandi ubundi ituro ntirinasogongerwa ni irya nyir'urugo. Fura, ituro ni irya nyir'urugo n'umuryango mugari mubereye ku isonga. ntiwamfundurira ububuki muhungu wanjye, biremewe. hano abo kwa Nsengiyumva barubaha. muvandimwe akira ububuki inshuti yanjye, ni ubuki nanone utuye kandi ni nka bwa bundi. reka nkusogongerere, ni bwa bundi inyengo n'imwe sogongera. ubanza umbwire icyabwo. ubu wavuze ngo ni ituro, ntabwo uri buri sogongere. nabyubashye nariteretse. sogongera ndakubwira impamvu yabwo inshuti yanjye. banza ushime wowe ukabyara we. umuntu usengera ikirere kigacya nta kindi cyamunanira. sogongera ndakubwira. Rutebo, ntabwo ndi buze kuba rwanyongana rwabugereye. oya uri Nsengiyumva, ni ukuri kandi ntabwo ndi busogongere ububuki bwawe utambwiye impamvu yabwo. kuko iya mbere wambwiye ngo ni ituro, ntawe usogongera ituro kuko ndabizi. ese nzanye ubundi sogongera ugasogongera, sogongera wongera ucurure. mbwira inyito yabwo. ndayikubwira, ndi imbere yawe kandi yayimbwire narasogongera. ariko sogongera wafura we, sogongera. niba nta munaniro urimo mbwira icyabo. ntawe urimo, bumbwire. kanongere no bakongere ahubwo uba hafi sha. ngaho mushiriremo sinsogongera kabiri utarasogongera inshuti yanjye. ni ukuri nawe ntabwo usogongera utambwira icyo ububuki buvuga. banza ukivuge, mbwira ko ari ituro rya kabiri. ndabyumva. ndeka nkikubwire inshuti yanjye, sinkuvuna. urakoze. urakabyara nanjye sintereka hasi. oya rwose, reka nanjye mbe mfashe wa mugani inshuti yanjye. kandi muvandimwe mugari, turagenzwa n'urukundo muri uyu muryango. umwana wacu witwa Mugisha Gemusi yabengutse umwana w'uyu muryango ubereye ku isonga. uretse gato Fura, ufata ikaramu n'urupapuro ukurikize kuri za gahunda. aya magambo yandike neza. kabyari Fura hano yandika vuba, ndaragiye muri kompiyuta nari nkikomeje, kantangire buhoro noneho abona uko anandika. turagenzwa muri uyu muryango ubereye ku isonga n'urukundo. urukundo rushingiye umwana wacu witwa Mugisha Gemusi yabengutse umukobwa w'uyu muryango, Mbabazi Fiona. tuza muri uyu muryango dusanzwe turi abavandimwe, tuza tubasaba irembo, murariduha mutubera ifura. kubw'umuco w'abanyarwanda turarifata. ububuki nubwo gusaba urukundo, nubwo gusaba umugeni. nari nkikomeje, reka tubanze dusogongera ukomeze. kabyare rero bigezeho bibaye byiza. ngaho sogongera. ndakomeje, ariko Nsengiyumva ni umuhanga. wari wanze gusogongera utarumva bigeze. nagusabaga izina gusa, iyo umbwira uti niyo gusaba wari gukomeza tugasogongera. reka rero nkomeze, ubwo wabanje ibyo bikomeza. nkomeze inshuti yanjye. turaza tubasaba irembo, murariduha nk'uko umuco wacu uri, turarifata.
twohereje umuryango mucyo utangana gutya dusezerana ko uyu munsi kuri izi tariki tuzaza muri uyu muryango wawe ubereye ku isonga kubasaba umugeni. Ubu buki rero wumva buryoshye burya ni ubusaba umugeni. Mbabazi Fiona tubaye tubashimiye nyakubahwa. Erega mwabana mwe mwinjyana vuba ndacyari imbere ya data. Hano ngo hari ukomye amashyi ariko bakoze Imana yabavugiyemo ntawe yakomye kubera ko uratunguranye. Erega bakomye yakare bagira ngo umucyo uboneke nibe baretse. Uratunguranye nakubwiye gahunda dufite nguha umwanya wo kuzivugaho urangije utigewe nazanywe na tubiri. Erega ibyiza byaha birahura. Birahura nshuti yanjye. Muko ongera mu nyongerere kuri kira kirahure cye mwongere kwikiri musi shiraho ntabwo yaguha igice na nyongerera sha. Cyongera na papa wawe kawusoma ongera na papa ndera na papa dukomeze dutarama. Soma ubu ni ngewe urimo gutegeka uyu mwana wowe soma. Mureba sesenge umfe Imana iguha umugisha. Niba mumera amashyi yemwe nimumumera amashyi nimumushe. Naho mbwira icyo wumvise. Niki? Numvise amahoro. Wumvise amahoro mu kirahure? Mu magambo wavuze. Ayo mahoro yabagerwa ku mashyi. Numvise amahoro mu magambo uvuze. Naho ubuki bwo n'ubuki. Muvandimwe Rutebuka. Karameho kabyara. Burya ngo akabigira kabizi kagira gate. Sinkuzungu ntabwo uzi. Ntacyo bitwaye naza gukomeza nkukorere mu ngata. Urakabyara. Uragira uti nazanywe na tubiri naje gusaba umugeni kandi nibyo koko icyo udafite uragihaha. Ariko wajyaga kubanza ugahera kuri gahunda naguhaye. Iyo yawe itunguranye ndagira ngo Furahara ari buze kukubwira umwanya w'iryo jambo aho uri uze kwemera ucyo Furahara bukubwire ari cyo ukurikiza kuko ndakubwiye gahunda dufite ko ari ugushima Imana tukizihiza umunsi mukuru w'umwana wacu urangije amashuri tukakubwira n'amateka y'uyu musozi wowe uzanye ikindi ariko nibwira ko ukizanye nk'icyifuzo kugira ngo tuze kukiganiraho nyuma ntabwo nzi ko wantungura bigezaho. Erega abana baha witwa Rutebuka nta bitunguranye wigeze witwa wihangane byiza bihura n'ibindi. Abana bahase ko bakora iminsi mikuru yo kurangiza amashuri buri munsi n'ejo hari ubwo tuzagaruka bambaye. Erega wabyaye neza. Waretse tugasoza ikivi cy'ucyo twatangiye. Wabyaye neza washizihiza umunsi we hanyuma ugakurikizaho. Nze gusaba uyu mwana akumerekereze usubire mu byicaro byawe hariya hanyuma Furaha aze kutubwira niba ibyo twarimo twabisubika tugakomeza ibyawe cyangwa twasubukura ibyacu wowe ukajo araguha umwanya. Niba kumpera amashyi bakunshimirire. Gende vuge kandi inshuti yanjye singenda nkuteye umugongo ubwo ndagenda nkusingiza. Oya wigenza umugongo. Oya singenza umugongo ndagusingiza. Wigeze umugongo na mahoro shema ry'abahungu ariko umuraba araguherekeza na mahoro mugabo usenga umucyo ugatangaza Rutebuka na mahoro gisubizo cy'urugwiro rw'abagabo n'amajigije urakomeye na mahoro wigeze umugongo erega ndenda kugeraho ndagusingiza ariko nagusingiza ntakurora na mahoro biganza bigaba inka n'abageni ariko se kutagira amaso mu irugu urebe nyobi sewe hari wakuza imbere akayoba. Uri Rutebuka koko. Ndi Rutebuka mu bahungu n'ishema ry'abasore. Ni amahoro nshuti yanjye. Amahoro masa urampagije rwose ariko se wigiye nahagarara imbere y'insogongera uragira ngo sinijuse. Ahubwo ntago bagutwaje ngo bayigejejeyo bayigejeje. Ugerayo bakongera. Ese ugira ngo warisigayemo ko nayimari imbere yawe ndaza kubona. Kere kunyongera ino. Nimumbere sengiyumva amashyimuka byawe wabaye ngende none se kandi erego waruzi inyota nzanye inshuti yanjye ariko
nimunshimire Sengyumva imfura ziwabo buke yimuka wagize inyota y'iki yo kumara impamba yawe kandi natwe twagutegekeye impamba se nakwirirwa nitwaza impamba nje imbere yawe nabanyijyana hehe mbwirira Rutebuka gahunda uko waziteguye kandi uzimubwira udategwa ntagusubiza inyuma dore ko wagiye imbere hanyuma tuganire twishimire umunsi twateguye. Murakoze mubyeyi, ndimo gukurikirana ikiganiro cyawe na Rutebuka, nongeye kumva mfite ishimwe mu mutima wanjye kuko igize amahirwe yo kubivuka neza ukitwa neza izina riburi ry'umuntu koko. Twahereye ku ijambo yavuze dushima Imana ko twasenze Imana ikatwumva, ikirere kikaduha agahenge, ahagaze mu nshingano yahawe n'itorero n'izina umubyeyi yamwise atebutse kuvuga ikimugenza. Nanjye mpagaze rero muryo niswe n'umubyeyi ndishimye kuko nitwa Furaha, mpita mpuza n'ijambo ry'Imana rero riri mu Bakorinto ibice 13 umurongo wa mbere ngo na hano havuga indimi nk'iz'abamarayika ariko singira urukundo bampingutse nk'icyuma cy'umuringa kirangirira. Mubyeyi ugira urukundo kandi mu nshingano duhaye no mu ijambo wahereyeho, wahereye ku ijambo ryiza uravuga ngo mu nshingano na za kirazira kubeshya. Uwiteka yarabiturinze turamushima. Ikindi cya kabiri, mu bintu uhora dushishikariza n'ababyeyi bagushagaye, kirazira kubeshya mu muryango wacu. Unyemerere rero nkwinginge, wananyemereye ko icyo nzagusaba turi babiri cyangwa mu ruhame rwa benshi uzajya ukoresha uko ushoboye kose ukakimpa. Nagira ngo nk'imfura zigushagaye ntidushyire umubyeyi Pasiteri Rutebuka ku mugereka, ahubwo musabe atwemerere umubyeyi Rutebuka ku bwa gahunda wumvishe umuryango ufite. Nagira ngo ninjye umubyeyi akubanze nk'imfura igannye umuryango, ariko ntudusige tutarasoza gahunda turi kumwe. Nibyo nagusabaga mubyeyi, nimba bishoboka ubingenzereza utyo kandi ndanyurwa. Reka nyasubiremo, ntabwo nari mfite igihunga ahubwo nari nkitaramye imbere yawe. Ntawe utaramye imbere ya shebuja ngo aje ahagurike. Nshuti muvandimwe, nakubwiye ko tugenzwa n'urukundo muri uyu muryango ubereye ku isonga. Umwana wacu Umugisha Gemusi yabengutse umukobwa w'uyu muryango wawe. Igihe kiragera umwana witwa Mbabazi Fiona tuza muri uyu muryango tubasaba irembo, murariduha nk'imfura. Turarifata nk'uko umuco w'Abanyarwanda uri, dusezerana ko kuri uyu munsi tuzaza kubasaba umugeni. Mbabazi Fiona nicyo cyatuzinduye, ni nako nari nakubwiye igihe nari nkitaramiye imbere yawe. Imana ikumpera umugisha kandi bakunshimire, bakumpera amashyi. Ibyawe byose ubihuza n'izina ryawe Rutebuka, bakanashimira utaranahabwa. Erega iyo umuntu aje imbere aba yizeye, nura ko n'abana wabyaye n'abari imfura nawe ukabindi. Rutebuka, ijambo naryumvise ko waje gusaba umugeni. Yego wafura we. Ni ijambo rikomeye ariko ridateye ubwoba kuko ari umwimerere w'umuco nyarwanda cyane, ariko hari ikiburamo mu muco tugomba kubahiriza uyu munsi kugira ngo wumve neza icyo wavugaga. Uti umuhungu wawe Gemusi yabengutse Fiona, amaze kumubenguka arakubwira ngo uze kumusabira umugeni. Naje gusaba irembo. Waje gusaba irembo kandi niko bigenda muri uyu muryango. None uje gusaba umugeni. None nje gusaba umugeni. Nasabye irembo murarimo. Ese ni wowe wamurangiye cyangwa yari irangiye? Erega muri uyu muryango ntiwagomba kurangira umuntu, haragaragara. Nuri Nyagatare arahareba, nuri Kigali baharora. Ntabwo bikeneye umuranga. Reka umuryango wa Nsengiyumva boshye. Umuco se ko ari igitangaza ko utabaho mu Kinyarwanda
buriya ko nzi ko nta bukwe butagira umuranga none wowe ukaba urangirwa n'ikirere ngira ngo ni iterambere ryateye ni satellite yakurangiye si ikirere ni umuryango ugaragara uyu muryango se hari aho utazwi mu gutanga abageni mu kurangiza za kaminuza ubwo ari umuryango ugaragara uba waragize umuranga ukaranga umuryango wa Mutabazi nturange Fiona Mbabazi ariko se nshuti yanjye Fiona Mbabazi ko ari umwana ko nta bigwa afite kuri uyu musozi uretse ibyo kubaha ababyeyi wowe wamuhagaze Nyagatare na Tabagwe umurere ubwo warebye Mutabazi ariko se nshuti yanjye sengiyo ko ntahayobye kandi naje irembo nkarihabwa nkarisaba nkarihabwa ikibazo ni iki wakabonye nagiye ahandi ariko washyitse mu byicaro ariko banzaniye ubuki nzanira zana ubuki nta mutwaro uvugishwa menshi ahubwo baramutura bakamuramya Rutebu ntabwo kandi ngira ngo n'umuranga yanabonetse ntabwo ari yamvugo ngo wahaye uramuhata yanabonetse imata ubuki n'amagambo n'umuranga yabonetse icara tuganire wamaye ubuki bwo gusaba nabwakiriye ntabwo ndimo kuganira nawe kugira ngo nyongere ubundi wowe wicara tuganire neza tunoze ikiganiro bazo bagiye tuye twicaye turebe Rutebuka karame ntugire ngo ijambo wavuze sinaryumvise naryumvise ndabizi uri imfura urumva ahubwo ariko ndagira ngo urinuze rihure n'umuco ni byiza yuko umuco nyarwanda tuwubahiriza uko wakabaye ntacyo dukuyeho kuba waragize urukundo rw'umuryango wa Mutabazi ntabwo ari igitangaza ukaza ugasaba irembo ukarihabwa ntabwo twaguhaye irembo kubera ko tutagukunda nuko twagukundaga waranarisobanuye ntabwo ari irembo ry'inka si irembo ry'ubushuti bundi ni irembo ry'umugeni rwose cyane rwose ndagira ngo nyumve neza muteze amatwi inshuti yanjye wasabye umugeni ntusaba amazina ku irembo twariguhaye kandi ari iry'umugeni ariko se inshuti yanjye senga umuntu usenga umucyo ugatangaza igihe nabivugiye ko nje gusaba umugeni wabivuze Fiona Mbabazi regana n'iryo Fiona uvuga ubyihoreye tumenye ko tuguhaye n'umugeni urakabyarira reka niba Mbabazi nataboneka muri uyu muryango tuzaba ducanye umubano ntuzongere kugaruka ariko dufite abakobwa benshi kandi bambabazi ariko iryo zina rya Fiona ntaririmo ubwo rero ndagira ngo utaza kutwita ababeshyi erega abana umugeni udafite iryo zina wavuze abana bahase ko bahora imbere ya se abavuga ibisigo abita amazina uragira ngo hari icyo bitwaye kandi n'iryo Mbabazi gane na ryiza si warenga Mbabazi yabajyaye ni ukuri ntabwo nanze ko Mbabazi rivugwa tugira abambabazi benshi kandi n'imbabazi turakorana ndacyaguteza amatwi ariko nagira ngo utwemerere utubwire ko usabye umugeni hanyuma mbaze umuryango ko uguhaye umugeni niba ushaka amazina iryo rya Fiona rikabura ntabwo twiteguye gucana umubano nawe erega ntabwo nakomeza gushyogozanya n'imfura nkawe ndasaba umugeni nyakubahwa urakoze wicara tubiganireho tuve indimwe mbese kwicara ubwo ukwiye umugeni turebe ko ukwiye umugeni mbese kwicara reka mbe nkushimiye bakumpera amashyi arega nakubwiye ngo ushire igihunga ushire n'impumu kuko icyo ushaka urakibona urakabyara tuganire wizeye ko uri inshuti uri umuvandimwe hanyuma icyifuzo cyawe twacyumvise nk'umuryango tugiye kugisuzuma turebe ko gikwiye gushyirwa mu bikorwa cyangwa gifite imiziro kuko Rutebuka buriya nibyo nakubwiraga ntabwo nta maso mu irugu ufite nawe ntayo ufite inyuma yawe hariya n'igihe uhareba nabo turi kumwe tugiye kureba ko
abo bantu bose urabanza utwemerere ko mwagendanye cyangwa harimo abo muhuriye mu nzira n'abavumba nabyo mu muco munyarwanda biremewe ariko utaza kuzira icyaha cy'umuvumba sibyo nta n'umuvumba urimo bose mwagendanye twagendanye urakoze icyifuzo rero twacyumvise reka mpabo twicaranye dufatanyije kuyobora ibi biganiro bakubwira uko bacyumva hanyuma dukomeze twungurane ibitekerezo ku biganiro tugiye gusangira. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe cyane inshuti yanjye. Ni amahoro se? Ni amahoro masa. Ndagira ngo mbashimire ibiganiro byiza mugiranye. Urakabyara rwose. Ndetse nakwizeze ko ntacyo wabura muri uyu muryango. Ariko kuba ntacyo uri bubure muri uyu muryango ntabwo bikuraho umuco kubahirizwa. Muzese nyumva yigeze kubwira ati uwo muhungu wanyu wabengutse umukobwa wacu ko twari tuzi ko umuryango ubenguka undi anakubaza umuranga usa nawe ushaka kugaragaza ko abonetse ahangaha ariko ndetse nabwo usoza utamutweretse. Ibyo rero nk'abantu bakuru bari hano n'abana bazadusimbura mu gihe runaka twaba twirengagije ukuri. Mbere yuko nza kugira ikindi mvuga ubanza udukureyo icyo kintu. Mufite umuranga? Mbere cy'umuranga arahari? Arahari. Ninde? Akamubazanire. Mutwereke rwose ntabwo ari ngombwa wenda kumuzana. N'uyu musore w'inzobe w'imfurusa n'izo za haguruka uwo wambaye fime? Oya haguruka usuhuza abasaza baterere ijyamo. Hagarara aho ngaho ugeze wa musore. Uraho? Kuki utari wigaragaje kuva kare? Ni ukuri niba ari wowe muranga w'uyu muryango ndagira ngo umugeni basabaga tubemerere basabe. Wowe wisubirireyo rwose. Icyo nakubwira cy'uwo musore nanjye ndamuzi. Kabyare kabyare. Noneho dusaba umugeni. Mukobwa wanjye ngwino hano nshuti yanjye. Naje. Ariko Rutebo karame muri gahunda bakubwiye no kubahiriza igihe birimo. Ntiwirirwe usubira mu mahamba. Nanjye mageze vuba cyane. Ntiwisubirire mu mahamba mu magambo ahinnye gusa. Ahubwo nanjye mageze vuba cyane. Ubu n'ubuki n'ubundi nari nabahaye imfura yanjye inshuti yanjye kandi muvandimwe ntitwirwa tubusogongera ni nka bwa bundi. Ubu buki n'ubusaba umugeni. Imana iguhe umugisha wisubirirayo. Murakabya. Muzese njyo ndagira ngo rwose mu byubahiro tukugomba. Impungenge twari twagize isubirire mu byicaro byawe wamfura. Nari nkiteze ijambo. Oya isubirireyo mu cyubahiro tukugomba. Amajwi irahari ndabyumva. Inzitizi twari dufite nk'umuryango zishobora gutuma ubusabe bw'uriya musaza tutabwemera kuri njye na bagenzi banjye zikuweho. Ariko nk'uko uhagarariye umuryango niwe ufite ububasha n'ubushobozi. Mutego nakubwiye ni aho turi buce hose turaza kugira aho duhurira cyane. Nuko wari winangiye ushaka umuco kuwugira uwundi ariko umuco wa hano mu Mutara ni uwo nguwo nagusabaga. Nta bukwe butagira umuranga ntaho nabyumvise uretse rimwe nibwo
nigeze kuyobora ubukwe nk'ubu nanone mu Mutara ariko uwasabaga yari afite undi muco w'ikindi gihugu kitari u Rwanda. Mubajije nk'ibyo ngibyo nakubazaga aravuga ati baganye rwose yitera hejuru ati nesengi uva Gwemanyi ariko humura twagira ngo umuco wubahirizwe. nanjye ndawukunda. Imfura zicaye imbere ahangaha tureba na Donati ntabwo ari imfura zitaza muri uyu muryango ngo tuzemerere kuzakira no kumva ikizigenza, ariko umugeni ni uw'umuryango. Nubwo ari gihe ufashe indangururamajwi tuganira ubereye ku isonga umuryango, ngira ngo urabizi mu Kinyarwanda ko bavuga ngo ukurusha urugo bakurusha iki? Umugore. Reka mbaze ba nyirasenge nabo niba babyumva nk'uko Dono atabyumva, hanyuma ndaza gufata umwanzuro ku bitekerezo by'abantu batandukanye harimo na ba nyirasenge. Ugira amahirwe gusaba kuvugire neza. Murakoze. Nukuri ntabwo twareka gutanga umugeni, uriya muryango nta kintu ndeba nawunenga, nukuri njye mbahaye umugeni. Thank you. Ariko rutebuka koko. Erega zitukwamo nk'izina ryawe. Zitukwamo nkurerega. Nje nari nsanzwe nzi kuza ugaca ku irembo tukakwakira. None wanyuze no mu gikari wantanzeyo. Hako nabigenza inka ngo yabyaye muki itigewe mazakanje asigaye akumushumba. Akabyara rero. None rero rutebuka ariko genda buki. Nakubwiye mu cyo ushaka urakibona. Urakabyara gusa. Teza amatwi rwose, nkuteza amatwi wamfura. Kandi ngo ukurusha urugo burya bakurusha umugore, ntabwo ndi buze gusubira ku ijambo banyarasenge bavuze. Niryo murumuna wanjye Donati yakubwiye, ndagira ngo nubahirize igihe nk'uko nabigusabye mu izina ry'umuryango wa Mutabazi Joseph tuguhaye umugeni. Nimutanga impundu mwababyeyi. Impundu zo namvise zigerwa ku mashyi wawe sinzi uko bimeze. N'ubu nazo ngira ngo urabyumva. Bazitanze. Harimo abagore bake. Nuko yewe nuko. Uri umukobwa mwiza cyane. Rutebuka rero karame. Ngira ngo icyakugenzaga cyangwa icyo wifuzaga umuryango wa Joseph ni umugeni w'urukundo. Turagukunda turakubaha, ariko ntabwo dushobora kwemera ko udukura ku ijambo. Tuguhaye umugeni, ariko reka nagusabe ujye juru ngusezerere utahe dukomeze gahunda twari dufite kugira ngo amasaha ataducika. Ariko iyi mfura yanjye urakabyara ntabwo nagenda nona. Ngwino mukobwa wanjye, ngwino mbatura ubuki bwo kubashimira. Ataha kandi bigeze aho rukomeye, bigeze aho abantu bahashimira inshuti yanjye. Uje gushimira. Urakoze cyane. Muri aho bavandimwe muragahora mutanga abageni. Ubu ni ubuki bwo gusaba ko mwankosha. Uyavuna bwo gushimira, wihindukira ku byo wavuze mbere. Amashimwe nakomeje kuyavuga yankwamiyemo, yari amashimwe yankwamiyemo. Kandi ntawaza ngo areke gushimira. Iyi ni ituro, ukuntu iyi niyo gusaba, iyi niyo gusaba ituro rya. Iyi niyo gushimira,
reka ngusabe usubire hariya mu byicaro byawe wicare ngusabe kugira ngo nanjye ngushimire ko wibutse gushimira ukabihwagirizamo n'ibyo wakoze mbere ariko usubira hariya numvise Furaha na Donati Furaha yabyumvise kandi yari yanabyanditse numva se ndabyumva Furaha na Donati numvise bavuga Pasiteri Rutebuka ntabwo dushobora gusoza umunsi wacu wo twateguye wo gushimira Imana ibyo yatugejejeho tudasomye ijambo ry'Imana sibyo icara ubumbure Bibiliya niba wayigendanye udusomere icyanditswe kiri mu Itangiriro 34 uhere ku murongo wa mbere ugere ku wa 11 hanyuma bantegurire utubando twawe ndaguherekeza mu kanya kandi ibyo ushaka urabisanga muri iryo jambo nta Furaha nansomere twari twabivuganye niba nta Bibiliya ufite umbwire nyegutize Furaha aransomera ihangane bafurawe erega wanciye hose wanzera erega abana b'uyu muryango n'abawe bose ni bamwe ntacyo ko nakubwiye ngo icyo ushaka urakibona Dina umukobwa wa Leya we yabyaranye na Yakobo arasohoka ajya kugendera abakobwa bo muri icyo gihugu Shekemu mwene Hamori umuhivi umutware mukuru w'icyo gihugu aramubona aramwenda aryamana nawe aramukinda amarira umutima kuri Dina umukobwa wa Yakobo aramukunda amubwira neza Shekemu abwira se Hamori ati sabira uyu mukobwa Yakobo yumva yuko Shekemu yononye Dina umukobwa we abahungu be bari mu matungo mu rwuri Yakobo araceceka ageraho baziye Hamori se wa Shekemu aragenda ngo ajye kujya inama na Yakobo bene Yakobo babyumvise bava mu rwuri barataha barababara kandi bararakara cyane kuko yakoreye ikizira mu Bisiraheli ari cyo kuryamana n'umukobwa wa Yakobo bidakwiye gukorwa Hamori ajya inama nabo ati umutima w'umuhungu wanjye Shekemu wigombye umukobwa wawe ndabinginze mukingire kandi mushyingirane natwe mudushyingire abakobwa banyu namwe murongore abakobwa bacu kandi muzaturana natwe igihugu kizaba imbere yanyu ngo mujye aho mushaka mugituremo mugitundemo mukinkore mukironkemo ibintu Shekemu abwira se wa Dina na basaza be ati mbagirireho umugisha icyo muzanca cyose nzakibaha inkwano n'impano muzanyaka ko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatse ariko munkingire uwo mukobwa amena Rutebuka karame inshuti yanjye ntabwo twebwe ahangaha harimo muri bene Mutabazi ntabwo harimo abari bameze nka bene Yakobo kubera ko Amoni we yagenzwaga n'urukundo nk'urukugenza ni nayo mpamvu yavuze ati impano n'inkwano munyaka ndabibaha ariko mushingire uwo mukobwa n'imbabazi twaguhaye gusa turagira ngo twemerere ko nawe umeze nka Amoni cyangwa utubwire ugeruze twebwe twiteguye kugukosha ni canira ngo ukwere cyangwa ni mucanire mbakwere oya tutiriwe tuvuga byinshi icyo ijambo rivuze riravuze ngo inkwano muzansaba ndazitanga ariko mushyingire umukobwa ndazitanga nshuti yawe bakoze reka mwe basabya gukosha
arakoze umusaza Nsengiyumva badusabye ko tugukosha muvandimwe Rutebo karame ubundi kw'inkwano wazemeye wadukwereye nk'iz'ubushize nabyo mubishatse ariko hari igihe uyu muryango tugenda dutera imbere nagira ngo numve ijwi ryanyu icyo mwifuza mbakwere nk'amushaka twifuzaga nk'iz'ubushize cyangwa umutungo wariyongereye twongere nimwongere tugeze zingahe ko mubishaka ntibagushimire rwose uyu mugabo ndabona ari tayari niko waje wikwije wazizanye tukazicanira nimuzikosha zirasanga izindi mu rwuri zirasanga izindi murakoze cyane muvandimwe kandi mukuru wanjye Nsengiyumva ndabona umuvandimwe Rutebuka rwose yiteguye kudukwera tumukosheje inkenye 8 umwana wacu tuzawumwihera murakabyara ndazemeye karame Nsengiyumva uri fura rwose uri na Rutebuka mukabizinderega nahoze mfite impungenge kuri bugeruze ariko mu izina ry'umuryango kandi nk'uko uzi iterambere ry'igihugu cyacu aho rigeze turihuta cyane mu iterambere kandi iterambere ntabwo risiga n'umutungo w'umuco nyarwanda ari ushingiye ku bworozi ari izo nka n'abaziragiye bambwiye ko icyifuzo cyawe ukigitanga tukicyakira tugukosha inka zasanze izindi mu rwuri ntabwo ndi bugutuma ngo reka ducanire zize aha ngaha zasanze izindi mu rwuri kandi nzi ko utadukwera inka z'ibigoryi oya ntibibaho turagira ngo rero tukubwire ko inkwano twazemeye ariko nkubaze cyangwa se ngusabe nanjye igihe wahereye usaba ugahabwa wenda nanjye ningusaba urama cyane nshuti yanjye Jamusi mwaba mwazanye ngo umuduha turamutse namuzanye nshuti yanjye cyangwa utaza kwihindura izina twavuze Rutebuka ari we wita Jamusi ntabwo tubikwemerera oya Jamusi namuzanye mutwereke wasangiye inyambo y'ikeza urambura ibiganza nshuti y'Imana twakire mu bakobwa yambaye urugori karame nkorera mbariza mu gikari ko Mbabazi yacitse imirimo namuka neza nshongorewe uyisangira uwawe Imana yakuremeye araberewe dore umugeni mwiza tumusanganira araberewe dore inyamibwa mu bakobwa yambaye urugori baragiye umukobwa agira amata we aradusiza aragiye yasineye igitego araberewe dore umugeni mwiza
watowe ukanatozwa n'ibindi aza rero duhakuru bambabazi munyemere duhuze ibiganza tubashimire tunabakira tubahaye ikaze ugabira inkazi wa muzoza jaraberewe dore umugeni mwiza tumusanganira jaraberewe dore inyamibwa mu bakobwa yambaye urugori so yemeye inkwano ku manywa y'ihangu banyogosenge bemeye kugutanga karumuna ka ubu gasize dore uduteye irungu dusize mu icyuho wemeye nyabusa gukamisha ahandi niko bigenda amahitamo yaje jaraberewe dore umugeni mwiza tumusanganira reka rero nsabe urimo nyine mutambuke rwose reka duhuse ibiganza n'impundu z'ababyeyi twakire imbabazi nugere inyogero zari umusendereze maze arusinda ijoro ryose